umunyembaraga. Iyo uvuze uba unakoze, wakiza, wakura mu rupfu, wakuraho ababyeyi batabasha gukura, wakuraho abanyemowe n'abagizi ba neza batabasha gukura. Turakwizeye, Uwiteka Mana Nyiringabo. Tugarutse imbere yawe tukwizeye, ari nta bwoba dufite, tuje dushize amanga, kuko twarakubonye ukora, twarakubonye ukiza, twarakubonye ukura mu rupfu, twarakubonye wongera kubeshaho abatakabaye bagira ibyiringiro byo kubaho, twarakubonye urera abana batagira gishyigikira, batagira ba se na ba nyina, uyu munsi bahinduka abagabo bazima, bahinduka abagore bazima. Twarakubonye ukura urubyiruko mu biyobyabwenge no mu nzoga, urabahagarika baba bazima. Uwiteka Mana Nyiringabo, twarakubonye ugarura abo twari twaraciriyeho iteka twumva byararangiye. Ibyo bidutera kugaruka aho uri, kuko uri Imana izura, uri Imana ibeshaho. Erega Mwami, natwe nubwo waradukijije, niba waradukijije, Uwiteka Mana Nyiringabo, twari abatindi bo kubabarirwa, twari kure y'Imana, twari abagizi ba nabi, twari abo gupfa nabi. Ariko niba waratubabariye, Mwami waba ukadukiza, ukankiza, Uwiteka Mana Nyiringabo, ukambona ukanzana naramaze imyaka ntitaye ku byawe, ukambona ukazana, niko ufite imbaraga zo gutora abo bahungu n'abakobwa banyanyagiriye hirya no hino mu isi. Bamwe ababyeyi babo ntibazi iyo bari, abandi baragerageje uko bari bashoboye ntibyakunze. Ufite imbaraga zo kubakurayo, Uwiteka Mana Nyiringabo. Ufite imbaraga, ufite n'urukundo, ufite n'ubushake. Kugaruka aho uri ntabwo bidutera ubwoba. Tuje dufite gushira amanga mu mutima, tuje twizeye imbaraga zawe n'ubuntu bwawe. Uyu mugoroba wakongera ugatabara, ukamanuka mu mago arimo ababyeyi barimo barizwa n'abana babo, ukabagirira neza, ukabakiza abarwaye indwara zidakira mu bana bakiri batoya, ababyeyi batarakikira. Ndagushimira ko buri marira na buri gahinda kagirijwe imbere yawe. Urizwa n'uko atarabyara urabyumva, urizwa n'uko yabyaye umwana ufite ubumuga urabizi. Uzi gusobanura mwene ayo marira, ya marira atagira amagambo kuko byabaye byinshi. Uzi gusobanura kurira no gutaka k'umubyeyi ubabajwe n'uko umwana we yahindutse, yishwe n'ibiyobyabwenge, yihinduye igitsina akigira umuhungu yari umukobwa, yigize gute na gute. Uwiteka Mana Nyiringabo, uzi uko gutaka, uwo muniho w'umutima w'umubyeyi urawumva, wumva uko gusenga. Ababyeyi benshi bananijwe nuko batagifite amagambo yo kuvuga, ariko Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana ireba no mu marira ikabimenya. Wowe warebye kuniha kwa Ana atabumbura umunwa ngo umutambyi amwumve, ariko ukamugira neza, ugasubiza gusenga kwe. Uri Imana igira neza, uri Imana itabara, uri Imana izura, uri Imana ikizanya guhora ku ngoma. Nongeye gusenga kugira ngo duhagarike mu buryo bukwiriye nk'ababyeyi. Uwiteka Mana Nyiringabo, duhe kuba ibyitegererezo byiza by'abana bacu. Mwami, utubabarire ibyo twishe n'ibyo tutakoze neza, maze utugarukeho. Mwami w'abami, hereza umutima abagore wo kongera guhagarara, Mwami, uko bikwiriye. Hereza umutima abagabo wo guhagarara mu buryo bukwiriye. Uwiteka Mana Nyiringabo, barwane intambara yombi, barwane mu mwuka, bakorere icyo bagomba gukora mu mubiri, bahagaze mu nshingano. Mukunzi mwiza, dore dukunze iby'isi n'amafaranga, tukibagirwa umurage w'ukuri wo kubaha Imana dukwiriye kuraga abana bacu, tugahora duhuze cyane, tukemera gukorera ikantarange kugira ngo tuzane amafaranga. Uwiteka Mana Nyiringabo, twuzuze ubwenge, utwibutse yuko umuntu mwiza asiga umwanda uzagera ku bana be. Uwo mwanda usa amafaranga gusa, ni héritage, n'ibyo amuha, n'ibyo amubibamo mu buryo bwo mu mwuka, n'ibyo abiba mu marangamutima ye, n'ibyo amwubakamo. Uwiteka Mana Nyiringabo, twibutse, Mwami w'abami, twibutse ko dukwiriye kurwanisha amaboko yombi nka Nehemiya. Twibutse, Uwiteka Mana Nyiringabo, ko twasenga kandi tukanarera, ko twasenga kandi tugahagarara mu nshingano, ko twasenga kandi tukemera kuba ibyitegererezo. Urakoze, mukunzi mwiza. Ngaho vugana natwe uyu mugoroba kandi wumve ibyuzuye imitima yacu.